mwivuriro Ever Life nahivurije umwijima mivuriza n'iby'amabanga y'abashakanye bankoraho riraka n'abahanga pe nyuma yo kugira ikibazo cy'imisemburo mike bandangiye ivuriro Ever Life ndarigana baramfasha icyo kibazo kirakemuka nyuma naje kujyana n'umubyeyi wanjye afite ikibazo cya hypertension ubu ngubu ni muzima nashishikariza abantu bafite ibibazo by'imisemburo bigatuma batabyara bigatuma imihango yabo itaza neza nk'uko bikwiye kuba mwagana ivuriro Ever Life bakabafasha murakoze cyane ivuriro Ever Life rikorera Nyabugogo rimaze kuba ubukombe mu Rwanda no hanze yarwo mu kuvura indwara bakoresheje imiti y'ibimera kandi itunganyijwe neza mu buryo bw'ibinini poudre cyangwa liquide hari abadogiteri batandukanye bagufasha kandi cyiza nuko aho wabuherereye hose ku isi imiti yakugeraho cyane ko bakorana na DHL mu ndwara bavura twavugamo nk'iz'imyororokere zose kurangiza vuba no kubura ubushake indwara zifata abadamu zose igwingira ry'igitsina indwara nk'umwijima diabete amara igifu asima abifuza kuva ku biyobyabwenge nabo barabafasha ku bindi bisobanuro wahamagara cyangwa ukandikira muganga Ever Life icyizere cy'ubuzima Chief of Thieves Chu Liu Xiang niyo firme dusatira gutangira ku munsi wa none Agasobanuye time hamwe na curate entertainment ukamenya ngo ni show time dutangiye dute Xiang Dong company zakagize imburane nyinshi tutangira hako no mu nyanja Esan Yim Michel Yu Wanga Jingzang baje bafatana kugira ngo filme nkingi tugereho Be the great demusobanuzi tayari. Masa sita z'ijoro ku itariki esheshatu z'ukwa karindwi. Ndaza kukwiye upaya uwo muringa wawe. Hari watanze urwandiko ngaraza kwiba kuri itariki. Saa sita z'ijoro zuzuye. Baramuteze. Turebe ko yatinyuka kuzano yigize ibandisha. Nyagasani wu. Ntugire ikibazo. Azakuru turamufata. Ntugire ikibazo rwose Thousand Hand of Buddha ndamufite Nanyang de Haiyang Wang zui xihuan zhenzhu Tangruo The CEO King Busunge ta Turanga ninde watinyuka gukora amabara nk'ayo ngayo Reka turebe Xie Chang Sha Ndabizeye muri ba jenerali wakoze cyane Prime Minister Nyagasani Wu Ubwato buto burimo buratwegera Wanga Shipu Screen Prayer hari ubwato buto buri kubegera hari batatu bavuyeyo buraza cyu wabangutse ariko daraka ngo ni buraza cyu cyudaga wanga na bagenzi be bakagize mu ruhare cheni yuwe n'abandi bakagize mu ruhare cyu yuzi yanga nyakupfa No musins. Arangije dore uko avayo. Chudaga witonde. Mumwice. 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 Dore uko avayo. Imbunda razisenya. Mu bwato bwa Prime Minister. Igiye kinyi tutabonana. Mwice umushenzi. Mwice umushenzi. Araboherezo yaramudomo. Uyu nawe. Barahana. Barahana Fight Ano Kwe Urus Arikos Jenda gachi Mokoko Mokoko Buretse sha Peti Buretse Chudaga Chudaga Julius Young Waza kukwiba kabanza kana guteguza aza kukwiba akabanza kana guteguza ndagukubita mankoko uyu musore mu mwibuke yagukine muri the blood of youth naramukoma along yawa muramuzi yakinye the blood of youth along yawa kuzamuka baramufata urajyahe urajyahe undi nkamwe urekure pa azamuka atyo dore akashaka naka Prime Minister Reba Iki ni gisambo nyabakikiba kikanaguteguza Wa mushanje we Chu Liu Xiang amanuka Ko ngufu yanyu
rwose ukwemeza sunga umwamagarika niko ye arangije acaho aza hano mumfashe mumfashe ayibonye aratwibye umugenga sha yewe tuzasubire mumwomeke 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 ya Master Chu, I'm not sure. Dar umukono kwa mushanzi yandiritse mushanzi yandiritse yewe yewe muramukazi bamuziritse Chu Liu Xiang ngura mushanzi prime minister ababaye Chu Liu Xiang kwa mushanzi ngufashe share tushina yarasakuje ariko bitanga iki don't way yabaye director Tanya to ten. Makuchai, not the Chibazo, Nagasani, put it now, Makuchai, but Susan Mobinaba. Susama Frank, Eji Hakuno, Nikoye, Hibinuganda, Nagasani, Yasaman, Yagasan, Yagasan, it is a can. What he didn't draw? What he mean? The one would in the Hobaus and 90 pa. It about what? He and one fashion, he chose young Shaya. Hewe data we niji sambo jikuru koko kumbia anu alimurugu andiku ya narusize we ariba ya loya iba wunga uba ahemutsi haka narenganura aba ahemutsi we taizami ingashi wangi nguhayo pari kwa nai nguhayo jedi beauty tiangda mushendu nga Chu Liu Xiang kwa mushendu uriba koko nati natukwana chidafti mhamvu na we hadichi ya tukwai tayari tiangka uche yuan yin We niji sambo chiza ya shaka kuiba na wamu hagarika isi mngitakari jisambo jikuru Grand Thief Musuwa mngiti jisambo hakuna hakanu toto kuriwe We ulijihe mbele yu kwa kuiba ajiricho asiga awanza kubugira Ajano ya mara kukuiba makanajirima na kusijira We ni chindi chindi niji sambo jikuru Chu Liu Xiang We itwa Grand Thief niji sambo jikuru 神水宫神仙一个有女人家庭的门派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 一个有
aba bari bagiye kubona master mushyashya. Bari himitswe master mushyashya yitwa Mu. Hakuno. Kanizere ko Chinyu ari bumere neza. Tugire mpungenge master. Aragira umutekano. Ntabwo naguma nawe iteka. Niyo mpamvu ngomba gukora uko nshoboye kose nka mpasinga cyangwa se nkamuha tiyanye mysterious water. Ni tekinike y'ibanga ry'ishuri. Ariko urabizi hanze nabwo hari abaturwanya. Nimba bashaka gupfa baze. Tayari. Hari uwitwa Mutiyanyi uhawe ubuyobozi. Bagomba kubigaragaza bakamwimika isi yose ikabimenya. Tayari nuko turi gutangira. Chief of Thieves Chu Liu Xiang. Genda charibeda great. Bibutsa ko turi kumwe na oyebet.com website nziza wishyura 600 ku cyumweru 1015 ku kwezi ukabona shuwa dilenye za buri munsi zifite win rate ya 90% ugacukubi no kuribwa muri betting buri munsi. Sura website ya oyebet.com kandi ugize n'ikibazo uraduhamagara contact zacu ziriho tukagufasha kwishyura. Ni Shenshi Palace. Shenshi Palace hano harabavuga kombe ku ruhande haruca uyambaye ku nguko gake gake mwitonde tubane pora pora bida great de busobanuzi kwane vuba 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 jinyi de kiram
hano harabahinduranyije imyambaro bari mu gikaraje bari kumutambagiza ariko yavanye imyambaro igurana na n'umujakazi n'umuntu tujya kumera kimwe nta wakumenya ambara wowe bitewe na makeup wakoze nta wapfa kumenya gusa biracyatandukanye bitandukaniye hese kandi nta kibazo we ahubwo witonde nagiye mama nizone wela ariko ugomba kubanguka tayari yemeye kwimurika ntagariwe wanyawe aragiye uyu niwe master mushashya wa Shenshi Palace master dore aho yigende tugende twirinde isi mwana n'ubundi nyuma y'urupfu nakurya isi niko ye kubite byawe wowe kandi master winyita master master singuri aho tumusize ntago nshaka kwa runteza ibazo sa chumu yinji niyo code name urumva tugiye gukina ego yesu tugende kumba uko bagenda baganira kandi ya mukobwa kanara mukobwa ni atari tumwibe papa Brother Chu ari hehe mushendi sana se reka twibe singombwa Chu Chu turabuzi Chu turamuzi kumbe hari uwinjiraga tayari uyu ni umukobwa ari kaje nk'agahungu hakuno ni mu ready mu umuyobozi wa Shinshi Palace benda kumwe ubuyobozi ariko do abanza ry'isi imbere yuko ajya mu buyobozi n'ubundi kwinjirayo nta kurya isi yinjiye anaga amafaranga yinjiye anaga amafaranga ibyana ni muzi byana ni muze mana we bitagurete ni bogari we ni bogari kumbe hano hari akana kari kura mwebwe mugende azana karabo aka karabo ni aka Mariya reka nzana karabo ka Mariya uyakishyura amafaranga baramena kumpaye menshi se wangu yatware kumbe nta nyiramutemba nshyushye wamanutse mana yanjye nanjye ndimo ndaza nuko pasifika yo nzajya abwira ibyana nimuze muri studio yacu kumbe yageze hano ateza akavuyo bibuke bashaka kwiba kumbe yaragiye kugwa aramusoma avudatsikira uyakeneye kwiba kujya gufata muzehe su waretse reka nibiri wacyana uyarabyumva yewe none se wowe niko ye bivuze ngo abangaba bari ku mipango uyari kubyumva inyuma ko bari gushwana ni muzehe su na Mr. Chu abashenzi sana bari kurwana muzehe waretse ariko muzehe ni mubaye uretse muze uyu musore mumwibuke muri double of you alangiya wa mutoya fata biranga uwakina nawe ni master wa Shinshi Palace ntabwo sana arwana tsinda hari yakumba nabo baraziranye bari kumwe we kwaje gerageza ndaje nkora akazi uretse muze aramusyonyora hariwe data we nyakubaho meze neza nyakuba uri mu byago ugomba kwirinda nta mushenzi we kaza nkwereke papa uretse se nyine uvuze ngo ngomba kwirinda namuku mbega ukuntu ari agatangaza kenshi ipamu twigendere twebwe yaho reka njye ngurinde rero kuko we ntiwandinda umusore yikanzemo akoresha ikiganza cya Shenshi aturuka muri Shenshi Palace uretse muze baramukoma Chu Liu Xiang igisambo gikuru niyo filime turimo turareba uretse gatoya nini uteza ibibazo aba baraje kumbe ni Shenshi Palace kugera hano yaberetse toke ni master yewe muvandimwe kumbe hejuru hari abarimo barareba aturuka muri Shenshi Palace iyi si hari benshi bakeneye kumenya ibyayo mbona ntabwo kumbe hano hari ubwo twabonye yambaye nk'ininja ari tsimbatsimbye yambaye ibyenda bishaje ukuntu abandi bacaho ko bacaho none se kuki twihuse ceceka hari uwadukurikiranye kuki kumbe numvise ngo mwirukanwe muri Tianxinhai umwe afite amaso atyaye undi afite ubumenyi buhambaye ninde se uretse yarabakomye baramubura arabaduma japaninza ninjitsu y'abajapani
ngo ni ninjitsu arabura mwafite amaso nka ya kamera ngo ni nawe afite umenye buhabaye ari wese afite umenye taro ochiwa babakobwe byiri ukoga marute rwose ayiteta ndagira ngo dushaka ikintu badufasha cyangwa tubatere buno busimba utera uburozi bw'ubukonje rero nanjye ndaje ngushakire uriya mukobwa nibe cyanyi mysterious water bombe hakuna baracitse kukiri kugenda gake ngwino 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 vuba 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 nicyo yewe nasohotse yewe ndishimye nari maze igihe kinini ntibohora yewe muvane ku ngufu yawe ni nziza witwa nde mashati wakoreshaga ni ituruka he ndi mushenze mubwire wari hara ntacyo nimba atari ngombwa ngo umbwire si ngombwa ngo umbwire ubwo reka twinywere yari cyabura umuvinyo umuvinyo wanjye we ubundi bite byanjye koko kumbe hakuno musubire inyuma bari kumugendera hafi bamurinde umuvinyo nawe usizera umuvinyo mwana umuvinyo umuyobozi ubanza arimo arashaka umuvinyo ntawe ufite umuvinyo ra umuvinyo se twawukura he muzane umuvinyo ariko kumbe agize atya inyuma hari agasinzi gahari barakazi karanywa ni ka Chantari kumbe bamuha umuvinyo mfata umuvinyo se nyina shunta yewe buryo ufite umuvinyo zashuwa baba kuki utabimbwiye kuvana mbere hose uyu muvinyo umeze nk'ubuzima nubwo ubuzima buba bugoye ariko nanone uko bugoye cyane niko bunoroha cyane nubwo uyu muvinyo ubishye ntacyo biterwa n'uwo musangiye uko waba ubishye kose iyo usangiye n'inshuti umuvinyo uraryoha aragotomera umuvinyo uraryoha iyo agotomeye umuvinyo ntumurushye yimennyemo inyanga kana ko ubwo wansigiye mwana wansigiye iyo urimo uranywana n'inshuti nziza uranywa koko aka nako karangije ubanza katazi no kunywa inzoga kanyweye inzoga irakaza muzane undi muvinyo bisa ntakene undi muvinyo ntawe ufite umuvinyo ishwe muzane umuvinyo shaniko turakuze shanta azane umuvinyo bazanye imivinyo ako shanta arabagenda n'umuvinyo koko afite urutariro tayari barasinze Gambe. Umuvinyo uraryoshye tunywemo. Karamirika kagira kunyota. Chief of Thieves. Chu Liu Xiang. Nta muvinyo usigaye muzane hano muvinyo. Uri kubwira nde? Uri kuvugana nande? Nabavandimwe banjye batoya. Reka batugure undi muvinyo. Nicyo gihe turekere kunywa. Turi ryari se? Nakomeza nkanywa. Birahagije yewe ntago rero wowe inzoga wazikingiwe urumva udasinda cyane yego umuyobozi kunari kwisebya we muvandimwe yiwe umuyobozi bisa nkaho yasinze wivuga tumucungishijisha ibindi biraza nyuma umuvinyo ni mwiza utuma abantu rwose bibagirwa uracyafite inkuru zo kumbwira nakubeshye uriya wakwibaga ni master wanjye yarandeze kuva mu butoya bivuze ngo uri igisambo ntabwo ndi igisambo nitwa Chu Liu Xiang ngo nyine master wanjye niwe gisambo oya ntabwo aribyo ntabwo ndi master wanjye ubwo abaye ari igisambo nawe naba ndi igisambo njye nitwa Chu Liu Xiang sawa icy'ingenzi nuko master yavuze iyo umuntu yitaye ku nkuru z'intwari nta kibazo ngo nubwo utakora byinshi ntabwo ukaba uzi kurwana gusa umwe utsindira imbaraga nuba utaziharanira wa wundi utita ku bintu kareka ntabwo nakwitwa igisambo njye nshaka kwitwa igisambo gikuru apana kwitwa igisambo gusa gikuru mu bindi none wakora iki nzajya niba abakire mfasha abakene niyo mategeko yanjye abashenzi sana babangamira abakene mbacemo
none se ubwo rero wa buri gisambo gikuru grand thieves yo no we tianxia bu gong er nimba wakwiba ukarengera utabera muri yisi bao zhige zihao ubwo wiswe igisambo gikuru byaba ari byiza grand thieves nicyo cyatso kucyo takwitwa igisambo gikuru gihagarara ibindi igisambo gikuru aha ni gan pian ren cai Sani wa mafuranga ya wandi wano Nanje nza kuiba Nubanga mila wandi Nanje nza kuwanga mila mushenzi Kubita aragwa We, mezenesa Yokashe Cheka karindu nabanda wanga mwese Ura cheka na mezenesa Ije sambo, ije sambo Utaulu shuma Chane njini Unakozi chisi Uwibji, nibji chisi Uwibji chini jikomee chane kuchiba Nish Nawe Now it goes. Yeracha. Eh? Batarakura. Batarakura, name it Domochira. Where? Karamusek. What's your bataki? Mushent Namusin, this is in a coop. Now what chan? Ababai. Namusin, this is. What a sekarikunu kinzok. Come if Kakumazurum gave. Murasekichi. Sheogamba 叫做道帅说好了一起骗点钱就溜了告什么我要跟我们说一起骂故事你不敢入卡哈库莫你真心天婆真心天婆天婆是巴拉斯在去也也过可曾回来将有哪个入卡在你们的人面对吧那些不说的没守着我们的人的汉子今夜谁都不许进来哪都没有进去的时候 이리조로 나와 매력 퀸지라노 신 잉 우라부스 다이아리 리부 차코 트리콩이나 칼린 테크놀로지 리미테드 바라구하 아디스크 자 오리지나리 니回来라 우리 마치 와미키 마신이 야우 이나리 구두 파인 샹유 와가루 체 예고 내니 뭔다 구테 구라가 수포 카메즈 네자 뭔가 아치리 뭐고 토메레 Kalen Technology Limited bakura mujara ku nkuru nziza ibintu ni good final kuri 0850 Kalen Technology Limited ndagira ngo ubuyobozi bwa master ube master kubera kutandukanye nabandi shifu ba shenshui chuange wo ndakwinginze kiyanyu mysterious water yime ubushize bavuze kutayishaka ariko wahinduye intekerezo ndagira ngo uyu mwanya rwose wa chenshi murinde neza umpaye iyo kiyanyu mysterious water byari byiza kumbe master ati nshaka kukwica kumbe waje hano dore ya nkecuru twabonye ifite ninjutsu niyira hangaha master burya yararuzwe waja wibuke twumisha avuga akeneye kiyanyi mysterious water kandi bagomba kuyipasinga kugomba gusigara ari master wa shinshi paras doraka master karabura afite ninjutsu dore uko kagenda nakaya panikas No mu Japan. Japanin. Ninjutsu. Kuyi koreshwa urwaye rugenda rusaza. Nago nkeka ko Seven steps za changing za gicyo zikora urinde se master. Chanda pleje cyo yo ma nta gunzi. Linga. Linga. Master. Bachira. Yo nagarutse kumbe master aranga ikora mudomo. Master akarangara kazi Master Shifu wakweyala Nagarutsu Fa
Master, gera hano. Dore sasa master ngo yambaye nk'umwana. Uyu ntaga ari master twabibonye. Ni hwe lala. Ni shape shifter niko abyitarya. Wagarutse cyane. Dore master haryamye. Nayo bamuha ya soup. Gotomera. Eh, shifu. Wehe kinyi. Ni se master kwambaye nkangi uyu munsi. Ah. 这不是要传你神水吗? 那既然我也提醒你 mysterious water 我也给我吐没了 今天怎么还有汤喝? 估计是以食谱一起来喝 喝点汤 也来就是给我吐没了 别让我发现我讲过去应该把它给你喝 给我吐没了 哎 还有我们那种苦人苦人苦人要不然我们那种苦人吃了不要苦人我们那种苦人吃了不要苦人我们那种苦人吃了不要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 苦人
Fora nuka. Baraga kum. Bumbi menet. Baret se wawe. Wa shido bushi tinchu. Shijie. Bavuze ngo nawe mereye kugenda. Ariko numvisha amajwi. Wibutse bijya mbere barimo barapassinga amazi hakurya. Ni mysterious. Tianyi mysterious water. Kumbe dore cyaje sambo cyacu. Cyaje kwinde biri nana mu gisagara. Ni blaza chu. Chu Liu Xiang. Tomozi nkalangi yawa. Muri the blood of youth. Gache gache. Yaracyarebye yikanzemo. We. Nari mbizi kariwe munyeshuru kunda. Vuba. Nkeneye tianyi mysterious water. Linga. Nawe ari kuri munyeshuri wanjye nkunda. Wivuga ubusa. Nkeneye mysterious water. Kubera iki? Wababaje taro. Nkeneye amazi kugira ngo umuvure. Tianyi mysterious water ntabwo itabara abantu. Nagakanga ko gakeneye sawa ndayaguha. Sawa ndayaguha. Wabibonye? Urabona iyi pulling finger? Bivuze ngo Tianyi mysterious water ni pulling finger. Ntabwo ubyumva. Kureba hakurya girasa. Kome! Hey! Sora nabangu tsabyo. Brother Chu. Uyu nawe ajya gufasha. Brother Chu. Master yari yamubonye. Yarangije. Arabanza la cultivating. Araka. Doramaz wa chene. Ni inner cultivation. Ni chi. Doramaz. Doramaz. Kumbe. Yamubazeo. Tayad. Nuburozi bwigendera. Yibu tano Mambu wazibijani na tia Abaza babandi yari yafashe bijani na tia nyi Mysterious water Ijitaba chivuka yu karubu rozi Yomu kuroze Udati yu kuwa kwenye chivasu Nikuti yumuni akuitiza Mivuza ngo Mugo mba kufatia nuka bugivanamo Butara akuinjira Ya bugivanyim Aha Ndaje nguheres Master Araka Aka na Agasobanuye your time Cultivation Tianyi mysterious water. Biranya ari in a slang. Ni baba gazidan. Ndayakeneye. Linga. Na master. Dore master. Nyane yamaz. Karamuruma. Karamuruma. Eh, babare. Ubufasha, ubufasha. Eh. Master yaraga kumi. Karangije. Dore imbaraga. Tayari. Yamaze kuya masteringa uya chao maze hakuno ndaya kweba aka kararangaye imaze yaraje master itambika filimira Chu Liu Xiang igisambo giku niyo filime turimo turareba tayari uyo nguya maze yashakaga yara yabonye Tianyi mysterious water ndayibonye Kumbuka wanje nago nagumana nawe iteka. Ubu tuvuga inshingano za palace zigiye kuba izawe wenyine. Ugomba kuzita ku mukobwa wa muhungu we. Cyanyo. Tuzahurire mu bundi buzima. Ameze bite. Master nuko yagiye. Amazi ni babaya. Ni Tianyi mysterious water. Babaranje
Master,怎么了？Master,你在这里。是他杀了师父。Yes, Master.是他杀了师父。师父。 Kumbe sasa dirisha nuri mukobwa hano. Ijara yinduke riza risanura hanga. Nga turarwanya nde kandi. Lena Dongying邪術 無相功. Uyu munyeshu yitoje ninjitsu. Shala shifu. Ni shifu shifter. Yishe master. Uravuga busa. Uyarangije. Ukamaze yabonye. Agaragaza kamaza yafite. Master maje kuma tyanyi mi serious water. Ninde umuyobozi wanya kakanye. Ninde murubaha. Kumbe. Uyaratabaye. Yende wawe. Master. Womekes. Wawon. Uravuz. Tagomba gucha. Kugira na uchichiro. We, fatumuka wawe. Tayari. Binjira magizi. Porampora. Na. Nibaye muri shinshi paras. Naga humina munwa. Shijie. Bajie sakani. Shijio. Nago nimku wawon. Ukomeze mubashaki. Uyara gatawaye. Uri hakuri na nishepu shifta. Ateji miwasu. Nichi wazo katurone. Bibu tako tulikumge na IT zone. Uche ne telefone nziza zijezgeho. Imashini nziza. Wakoresha mobilo. Wakoresha mo IBM. Wakoresha rio horse. Ama company yigo bja. Jijenga yigo bja reta. Nimugane IT zone. Minu ni gudu fine. Kumbu yara lebja wana hasi. Hari mimi nhorotomji zimu zila zamuka. Hari rengajiz. Yewe mumurebe hakurja hari. Ana wajishishu. Ifuze mgu ya minye kumara hanga aha. Ara njira wa rengira. Nimugane IT zone. Ama gara kulizeru kani ngumunano munani. Minu kutitu nagatanu. Minu ngulingu nagatanu. Mapunya nagatatu. Bafite isha mimusanze. Chigari. Naruavu. Kumbe tayara wale kuita kuri master. Chewa tazi kwa master wale kuita ho. Hari chindi chindi. Uyara bichete. Uri umuntu mwabanye ntago wamuyoberwa. Yonje. Twababuza. Ndababaye rwose. Nimwe yidi aho twa babiri bagomba gufatwa. Uravuze. Byahe. Kumwicanya raha ngaha. Kumwicanya raha. Chu bihu yifang. 盗贼楚留香连同东瀛女人。我国天意，米斯基亚斯沃特亚汤瓦嘎，楚留香。树上杀人。那个国家可开呀，帕尼，巴阿杰巴方嘎方吉比诺。为什么斯塔伊巴祖比拉杜杰拉？我们哈库诺，穆泽黑苏，穆库布盖瓦拉尤，穆泽黑苏，穆泽黑苏，法沙，法沙。 他是谁啊？云宁的。他就是酒楼的那个人。我云宁把母的托给我们的雷斯托了。水母银姬。伊托阿图鲁卡哈库加里。老苏，穆泽苏。姐，是个东瀛女忍者，她到天衣神水，肯定有什么阴谋。云宁羡慕伊姐，穆有波斯尼的女就是那把阿阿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 阿
Tayari.
ubanza byarakunze ariko uyu nguyu ntaga tajya sigaranye nuko bamanutse bimeze bite bidatinze hakuno Chudaga habaye iki se kandi bandangiye vurira ever life ndarigana baramfasha icyo kibazo kiracemuka nyuma naje kujyana no mubyeyi wanje afite ikibazo cya hypertension ubu ngo bone muziba nashishikariza abantu bafite ibibazo by'imisemburo bigatuma batabyara bigatuma imihango yabo itaza neza nkuko bikwiye kuba mwagana ivuriro ever life bakabafasha murakoze cyane ivuriro ever life rikorera Nyabugogo rimaze kuba ubukombe mu Rwanda no hanze yarwo mu kuvura indwara bakoresheje imiti y'ibimera kandi itunganyijwe neza mu buryo bw'ibinini poudre cyangwa liquid hari abadogiteri batandukanye bagufasha kandi cyiza nuko aho wabuherereye hose ku isi imiti yakugeraho cyane ko bakorana na DHL mu ndwara bavura twavugamo nk'iz'imyororokere zose kurangiza vuba no kubura ubushake indwara zifata abadamu zose igwingira ry'igitsina indwara nk'umwijima diabete amara igifu asima abifuza kuva ku biyobyabwenge nabo barabafasha ku bindi bisobanuro wahamagara cyangwa ukandikira muganga ever life icyizere cy'ubuzima we 3天 都没有 出门了 iminsi itatu irashize umuyobozi adasohoka meze bite yurjie nin zhishi muvandimwe yue bimeze bite iminsi itatu yose muri nzanga n'amajoro mwagenda mu karuhuko nk'abasimbura ndarinda hano ntimugire ikibazo murakoze cyane aba bose arabirukana uyu nguyu arasiga ni wa wundi waducikishije yatubonye ko turi mu mazi arirengagiza baragiye sawa kanze nkwereke dore uko yinjira halo porampo gace gace butete sina habari ikijya mbere kumwanza ari mu gisagara kandi turebye nabi natwe yatugira ndabafereme Chu Liu Xiang igisambo gikuru kinarca inyuma ye kumbi yinji yinji kubera kuko itaho cyane nagira ngo ndebe ukuntu umeze umaze iminsi utasohoka hano ni ikihe kibazo yinjiye ngo ni yiniji yinjiye yinjiye yakwamye ntavuga kavayo gake gake bucece bidagureti uraha yafashe poze tiwe muntu tiwe kadahumeka tugaruka hakora mu misozi uwo barimo barahiga dore ngo uyaje hano kugenda kebereza tayari dore aho yaje tara talo uhwelala nagarutse wabonye tiyanye mysterious water yego ngaho yime nga nyuma na nyuma najya mu Buyapani nzajya numva icyo uzajya uvuga buri munsi kureba amazi yawe kubyariye byiza cyane ringa mperezo wari urwaye yahise akira ikangamo ese ntabwo unyitayo ubwa ese ntabwo unyitayo ubwa mbere taro yitwa taro reba ukuntu nakomeretse ntabwo uzi imbaraga zanjye uko byagenze uzi ukuntu nihanganye mana yanjye byose nkabikorera wowe ariko tiyanye mysterious water bikarangira nyizanye nifuje kugwabura kimwe n'ukuri ndagukunda kunda iki dore icyo bita ubugambanyi sasa dore umugambanyi uko bigenda ubundi winyita taro nitwa Chiang Fang umwana wa Chiang Fang yego nyine imyaka 20 ishize papa yata si central plan bitunguranye za gutsindwa na Shenshi Paras ubu tuvugana none ni camp yaje gusigara imbokoboko
ntabwo nari nzi ko nzahura nawe bukana bukana ntibishoboka none se ntabwo warozwe ubu ni uburozi niremeye mu gishinwa rya mu byita ngo ki batari body trick dore uko byagenze uyu ni umuyapani waje hakuno muri China byari umunsi umwe igihe kimwe abarimo bagenda kakira akana beza ni kalinga bitez mupangirize mbona yanjye dore uko byagenze birangira baje kwicara hano iki ni igiki uyu ni umusozi wa Fuji buri spring yose haba hari ikimera cyiza ibi nari good fire none se yewe indabyo rega nizo zigaragaza ubwiza rero weho umeze nk'urabyo rw'umusozi wa Fuji mpano yanjye cyakubwi kandi bikaba no muri Shinshi Palace ntago bemerewe kuba bahura n'abagabo twabyumvishe gusa uyu munsi uyu nguyu tayari baramufashe cyanji mubabarira ari hano ku bwanjye baramufashe arimo azenguruka hano mu gisagara urakora icyana wowe mubabarire nari ngukumbuye nzakukure master namubabariye koko ushaka umutabara noneho vana hano nawe mujyane muvano mujyane taro baramukomye yinjiye atakagombye kwinjira ndakonje datawe yakomerekejwe n'imirwane yahari iwanyu dukeneye icyamuvura n'ikintu cyamuvura cyonyine ni kimwe ni Tianyi mysterious water Tianyi tayari kumva ko Tianyi yatabara uyaje kwinginga master nareko yamuha Tianyi mysterious water yewe yewe mu gupfukama ntacyo bikumarira genda ava hano ntago ayo mazi wayabona ni amazi ahabwa umuyobozi muri abagome ayo mazi ngomba kubibona uko byagenda kose Tianyi mysterious water ngomba kuyibona karare kitoza ibi tekinike by'abayapani gahinduka gutya iyi sura ninde wayikunda ringa shishinye ndagushimira kuba wemeye rwose kuba wahanga na master wawe ku bwanjye ndagushimira kuba warantabaye imbere ye no kuba rwose ibyo wankoreye byose kugeza uguzanya aya mazi ndagushimira cyane ubu nicyo agiye ngo ubutaka mbwagure mfite ayo mazi miyamoto nkeneye kugira ngo umuvanemo Tianyi mysterious water afite ndangije genda gace ndarangije yariturikije tayari imbaraga ze yarazigubanyije ntuzi ko ari ukuzigubanya yasanze yarahemukiye ubusa amazi ari mu mubiri wanjye nkoresheje imbaraga zanjye z'indani kugira ngo nyafungiremo indani muri njyewe ubu amazi ni kimwe mu bigize umubiri wanjye ngaho muze muze munyice sharawaya master dukore iki tujya kumurangiza buretse mfite igitekerezo vuga hari song cyanya hari uburozi umuntu yakoresha kugira ngo amwe extracting ima y'amazi uri shuwa cyane byakora yikanga mu yo reka rero abagome kubera aya mazi turayakeneye shaka ako gasimba kadufasha kuvanamo amazi mundeke uyanaturikije imbaraga ze ntiyabasha kongera kurwana tayari hano mu gisagara twagiye boro ziratambutswa kumbe hakuno dore ya token y'umuyobozi yayitoraguye ahangaha bivuze ngo ni ikibazo harimo araneka amenye ngo ibikirimo biraba ibitumba bimeze bite ndaje nkwereke kumbe yarakangutse muzehe su bacyana urakangutse baraza cyuna gukore rwose twaduporeza ukunda
Chingyu ari he? 醒来就问他。 Hamushenzwe nta nubwo nanyi tayo rimo kubaza abandi yasohotse hanze. Mukobwa wanje tuza. Ngwino uteke. Sa nk'agakobwa kamuzeka mukunda kandi kindi gisore muzehe yareze. Kobwa yabyutse mbere ahagaza. Chu Liu Xiang. Kumbe ni keja. Nishima. Wakangutse. Wabyutse. Ah. Dore umwana hano. Hehe mwana wanjye. Urakora ibiki? Yaracyarazungera. Ah, uri good fine. Hameze neza. Ah, ko ntacyo nabaye se. Umaze iminsi 5 muri koma. Wiki? Eh, nuko zongera gusa. Wakoze gutabara ubuzima bwanjye. Ha. Umushopoyoma. Meze neza turi incuti. Changhujouji. Gufasha umuntu rero muri isi mirwanire ni byiza. None se soyi. Wanabaye kubera ko ari ibisanzwe gutabara se? Yee, nagutabaye ko ari ibisanzwe gutabara. Urakeka ni impamvu yatuma gutabara ni iyihe? Ha? Nibagirwa ko ndi igisambo. Rero nagutabaye byaba ari bibaya cyane. Ha? Ushaka kuba icyamamare? Cyane. Nagira ngo umenyekane ku isi hose. Number one. Nk'igisambo gikuru kurusha ibindi. Karamuseka. Nzi neza ko nzakwishyura pe. Wivuga gutyo. Turi inshuti. Twarasindanye. Tuza. Nzajya ngufasha nanjye ahubwo. Si ubwa mbere. Shishinye. Bakoze cyane. We. Kuki nta muvinyo uhari iki gihe? Hamushenzo nivugikira. Nushaka kumuvinyo. Hoya. Ei, nagona kuni kirari cyiza. Imbyiro ni mani nziza. Nimba rero n'ubutumburuke warari bwiza byaba ari good fine. Yego umuvinyo we. Fata umuvinyo dore kuri umusinzi. Reka tubanze tujishe igihe. Ibindi birazanye. Tunywemo. Mpagwa. Hakurya hari uri kubareba yapfuye yashize. Shende sana. Ese ni kikondo umukobwa do barimo baraseka hakurya akabya kari muko iki kijumba ugiye kugendera rwose ubufu mushanze kuki twamutabaye ukundi ginga sana twamutabaye no tugiye no kumutekera epo wivuga amagambo nk'ayo ntacyo nabikoraho ntugire icyo uvuga ariko banza bakundana ntabwo nabyumva ntabwo kwihangana nabishobora mukobwa wanjye ndabizi ko ukunda Chu cyane gusa ntabwo wamuhatiriza ngo nawe agukunde urabizi si ngombwa ngo ukunde nawe agukunde wemwere ku rukundo ubundi uceceke uririremo indano ushyingure muri nyagasani we teka twire n'ubundi nyuma y'urupfu ntakurya uzabona umugabo ugukwire ninamubona ubwo nzagumana nawe humura naho nzajya papa ni wowe wa mbere ubundi wirirasa ntange uri mutuma nshaka kurira bakiraho master kube mwe muretse ndamuzi waretse tukamurangiza ariko wa mukobwa bacishije cya gihe akababona ubanze muganire petit wakantu we iki kibazo cy'abantu ntubikomeze kukivangamo ni ikibazo gikomeye reka tugire ikintu dukora mfite umupango genda uravuze uyaza gutanga raporo hano yari azi n'ahari tumeze bite feka yinjiye yabuze ugiye gukora iki nkeneye kugarura mysterious cyanye mysterious water ugiye kugira ngo unyagarure ndagufasha uramfasha cyane ntugire impungenge ntabwo wabikora wenyine tujye gushaka ayo mazi Mr. Su nafashe umwanzuro wo kugenda none oya winyigisha tugire mpungenge rwose iriya ninja y'abayapani n'izindi ninja ngenzi zazo rwose zirimo zirateza ibibazo tugomba kuba twazivana mu nzira none waba kubita bose ubaye urozwe byagenda bite ugomba gukoresha ubwenge mbere y'uko ugira ikindi kintu ukora none se muzeso
是。我的负责苦都发射，我呀，那不讲。你们的哪个你给我发射？我在不干你。刚把那木的架起吧呀，我的破砖你发的。俺都把这子把卡瓦罗讲你起不死，你我把这苦的被他家怕牛逼亲的。卡罗那个这肯定把家怕的 bench。你不是我你把木杀苦木人家木家怕你。你这次超有正义感。不过为那把剑最比亲家憨个，你家死。我才懒得理你，昨晚被你喝。谢谢蓉蓉啊。龙龙，我可是邱大哥，你把哪里？啊，那个，那是日本人爱吃的鱼。你看你比这把家怕，你不记得沙西米？沙西米。邱大哥请客，走。啥苦力家里扛把锅里？嗯，别那是哪位？卡卡夫西。先生的沙西米。俺那里吃的酱。酱。在哪里酱香？皇上。はい、皆さんです。この差も安いわ。他もやります。どうですか？あがからちゃりがシャシャからりょうし。你把子去家跑呢？啊！这个，哈哈！我那卡那卡那卡的。天机地。木头卡木心的话，耶个钱那个斯拉巴心的话，耶。啊，奥托，来不及过来了。奥托，来不及过来了。我那把弗朗卡不干别的，我那必须的。兄弟们，是啦。那我的母爹，母爹很贵，很低个多少？你说我不跟你去家跑呢？别的嘛来吧。Undi hakurya yafushe Vite wowe Do Gijizu bukawo Chudaga Tia wo do bukawo chi Konchaka nibi indi Ose Nage nima Ushaka ichis Na Chega Hayo chega Wodo Nyinyine Chega Hayo chega Ugo nikano nakano nakariye Na wabi suri mja yafuzi Chibudu yuwa Chibudu kriya Chibudu sarabigura Mugwere kadu poreza nunguni nyuma rupu na wago poreza哇，不选择跟到喊，怎么了？一起在看你和你的容妹妹感情很好。是，我那容个母王金妮子，强的就突然哭了。那如果她有危险，也会不会救？那那件不叫我母他娃了，强。那那个呢？屋里要问的问。哪个呀？我也是。跳舞那个美女。屋里要母哭不敢，我一说你哭进哪里哈哭的去？那位，他就寂寞我母他娃了。阿听那个是不是？屋里也是。你猜 ？Check， 会。哎，你不是光木头吧？是被我的正义感打动的。啊！是用 vas， 我突然有木头味了。是不是叫木金哥？楚留香。楚留香。你到底有没有真正喜欢过一个？为你所控的，我能够为你有个目的吗？啊！干嘛？我全部是认识。那回答我。除非是木金哥。干嘛这么认真啊？我就是认真。不要！哪个人刚刚过？他拿木锤子来劈哈库。Mr. Su. What is it? So it's going to be a bag of food. Can you go to Chadjara? I'm going to go to Chadjara. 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 Levato, Nanarja, Nanarja, Dimondarja, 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 Mushanda Tang, Vidavid Murozi, Japanese of Vayu, Avarvan's entrance of Vayu, Kumbe, Uyu, Numukop, by Tabinjin, Tayad, Kumbean undone, Ababarabaku, Kwaji, When they give their Jokuja Kujango Twinje, Pataraja Kure, Bumbaku Yarabatak.Bumba hakurya harabataka. Bumba harabataka. Humbe darutaka. Darutaka. Nilinga watu.Wibu keba avuza kwa limu kumuvidula muu Hali ya mazi Kuruhande harawande wataka Chule mga chawaja jeti mbiesha Bara wakuga wili kumbona bazi na Uratuzi njini chaje muka bara Chulu Wibu zango tukwara huye Bara huye bagananga bazi na nyichani muri restore Mchua maobia Ha mshenzu huni fitiche chibazo Nihwala juu nima Ndawatawara nyuma mgebuke Oya hui dutawara nyuma Pisango haricha wa shaku vukari kwa wapi Jiraricha Hui nawarebje Hapa yuhonga hausha ujiju Pisango haricha simba chimuri mugongo
天一神水。放下。The heavenly magic insect. Put it. We quihota. Rangije. Anwa kumuvinyo. Kanze nkwereke. Giraca. Dore nyambi. Nyagasani, nakabindi karagenda. Ayibonye. Kushira. Bivuze ibyo nakekaga nokore. Kanze nkwereke sasa. Giraca. Kanze ndebe ko nacamo. Zumba. Dukora iki? Gucamo ntago byoroshye. Nashiwe ni bwo kinyi. Nukubera ko nyine udatekereza neza. Ha? Fasha nkwereke. Uyarangije yaraciye cyo aha we niye bugotinga ah bisa nkaho rwose koko bitoroshye yewe yewe genda neza witonze ariko hey memuretse ba kiza kwiyemera nawe tatije bakobwe byire ndabatabara nyuma oya tubi nyuma rawo yakandagiye inzogera ravuga sasa Inzogera iravuga sasa. Vuba se. Umwanda. Kumbe. Abangaba babonye ko bitazoroha. Baza gucikisha uyu nguyu. Abandi barimo barwana hanze. Tayari. None se twebwe. Ibiseta. Ucicota. Genda bwa mbere kamba tabare. Japanese. Papa n'umwanda. Tugende hano. Tugende. Tubame. It's the can. Baje kwiba amazi. Tianyi. Kumbe. Barimo bacika. Porampor. Kugera hano bakubitana nabo. Ndaje mba ben. Arabakoma. Twagiye. Tubomeke. Ndari mu mashamba. Dore uko bagenda. Bararabakwitumye ntiwabacika. Mbavuye kwiba. Kwiba ni ikibazo. Muzasubira inyuma. Muzaya su! Mr. Su! Ho! Tayan! Muzaya su! Kwa Japan na mitino kube! Ngoera ze! Tayari! Bari murambush! Bero tianshi para siyo singira manuka! De ma ferme. Master, mitse abashent. Yikanga musasa. Ntabwo yarabize. Yikanze bo ntabwo yarabize. Cyanye misuri ya swat. Ndayicene ye. Bura tsai. Ho. Genda gache. Tuza. Genda gache. Oya vayo. Tuza. Hello? Barajijira? Uzae bara mushumbye. Baramusubira. Gara muzae su. Tayaru yareba. Niyagira n'icyo akora. Hakurya imbaraga umukobwa ziri kumurenga. Su ni ikibazo. Uyarangije. Yamunyunyuje amazi. Tayare. Tutaburi nama n'ibyuma. Cyanye mysterious water. Koka. Dramazi. Master vano gende. Ikibazo cyabaye. Dramazi garayabon. Cyanye mysterious water. Ina gatangaza burya. Yamaze arakora. Uyu ntazi ko banapfushije umuntu. Rub Jaramovas, Lu Xiang. Muko. Nako Mujinga San, Ganyman when you say master, huh? Yego nyine wakoze neza master. Ntacyo nigeze ngira mu buzima. Ikintu nabashe kugeraho ni umukobwa wanjye. Ndamugusigiye rero. Uzamwiteho. Longa n'umwana mwiza n'umukobwa mwiza
uzamwiteho tayari nuko muzehe yagiye papa kanguka muzehe kanguka ikibazo iyo byaramuriye umukobwa inyuma bonye icyo yashakaga ntago byoroshye bibutsa ko turi kumwe na oyebet.com website nziza yagufasha kucukubira kuribwa muri betting tayari muzehe su yakoze neza mu mushyingure mu mahoro mushyingure mu cyubahiro nimuhoshe nimuhoshe mu chinyang watezambushano sibyo yego wari ubizi ko intahari yego tutatubwiye abayapani ba mipango iyo mbabwira bishoboka ko byari guteza ikibazo none kuki utatabaye Mr. Su kandi wari umuri ruhande kubera ko niyo nari mfite amahirwe yo kujya mbone cyanyu none ni nyanza kurusha ubuzima bw'umuntu yego aya ni amazi yagomba kumuhabwa nagomba kuyagarura ni inshingano asigiwe na master nyagasani we mureke none ni iki kuri wowe ni igikoresho cyawe Chu Liu Xiang ni shifu jiu arsi yao shuo nanguo wo zui nanguo master wa yatabaye ubuzima bwanjye yananyitangiye birambabaje nanjye gusa nanjye nta ndwo nzi impamvu nagufashije nako sinzi impamvu wamfashije ahubwo ndi kwibaza ibi byose ni iby'iki kanigendere Chu Liu Xiang guma aho ngaho none ushaka iki mbabarire ndi ikigoryi nanjye ntabwo nzi icyo nshaka rega nkuko nawe utazi ibijya mbere nanjye sinzi icyo nshaka undi ntabwo nakwizeye kuko uri igisambo uri urujura rero ntabwo nari kumenya ngo ni ibijya mbere undi se icyo nshaka urakiza ubundi tayari tugaruka hako no kuri bezi y'abayapani hantu baherereye kumbe taro yambaye attention baza kumukutano taro yambaye bavandimwe imyaka 20 ishize abakurambere bacu batsindiwe kuri ubu butaka twavuye ahabi tugera ahangaha tugomba kuba rero kugira ngo turokoke nk'uko twabaye muri iki kibaya nicyo gihe ngo dukabe ubushinwa dukabe ubushinwa ubushinwa tubukabe bakiraho uko bavuga gukaba ubushinwa hakurya hari uwaje araka mucinyi yijin ngo niye niji baratwizaniye cyane ufanga imyaka 20 so yaratsinzwe nawe uyu munsi uratsindwa ukeka ko nubwo wabonye cyanyi mysterious water ukeka kuri butsinde ngaho gerageza ngaho gerageza ngaho gerageza ingofero barayitwara gerageza gerageza halo bamuta mu basore ndakwishe rero japanese japanese kumbe nyuma sasa dore ngo nshinshi tempo yose yaraje shinshi paras gerarca uyarataka urajya he ni wenyene bundi buvayo babahu kamo tayari buro tse yaramukomye siko yaratsinzwe nawe ugomba gutsindwa atarajya kuri baramujombye munyarwanda umwe muri bagenzi be ka gakobwa sasa wanzi waza neza shaka kobwa yitwa wanzi bivuze ngo nawe ni maneko bashyizeyo wawe ndi watubuzaga kwinjira yavuze ko nawe injiye indani ariko ntubishe ibigo ariko tuza ndi master wanyu twiciye umushanze yari inyuma ya byose tubomeka kumbe burya
ni wewe wa mipango kujya gukubita wapi ntambara gasigaranya bamujomye inkota ahantu habi meze bite inkota iriho uburozi Mereza tiyanyi mysterious water Taraja kutema Dora wajo shazi Chu Liu Xiang Yari jizena mambaribe Yaro njara tabara Ngaza mgamba ye Teka kwa mgajiri che mkori na Kwa mgamba ye mngi kwishe Nika nasun Kwa mgamba ye mngi kwishe Binibichi Mubanzo wa mutabare Mubanzo wa mutabare Tayare Chu Liu Xiang Fata sugo tome Nani yane Vayo Jaku jomba kani dore sasu Musuri ngara mngitanjira Firimira Dore ngo bira hindu risura Sore Jara mukom Jaha kuri jawawi Yagasani Ngibuku imusore tukwa tanjie Hari mara koresha ityanyi misiri yasi wota Chu Liu Xiang cyagenze bite Chu Liu Xiang kucyo ntabaye jano gukora iki Ubushida ntago mbizi ubushida Ko je bisha kanaho ni Nuko ntashaka kubona ubabara kuko simbyifuza yo cyanyu Oni cyanyu Ayo je tshwa ko iga Hari umuntu nakurashingiye uwo muntu nakurashingiye ni cyasinzire kitaravuga uwo ari we hari uwo yagiriye crash kakararize kararize ababareba njya kure wa mushenzi we yo Jara kariye usiki kiba kibaye kiba gisobanuye ikintu kimwe biba bisobanuye urukundo kumbe abasubiye inyuma kujya kugera kinkota yacitse nkota yacitse yarangije kanze ncike sha kanze ncike n'ubundi ejo neje ubundi nazagaruka uko ari aho ngaho kumbe longa longa ari mu gisagara yakiraho yumva inyuma ye ari uwamwambaye barajijira warampemukesha umva kuntu Yesu agira neza warampemuke uyu ari majugu imbyajugunya sasa ndebera ngo aratumura mu biturika dore ngo aratumura mu biturika bivuze ngo hano hajye guturika taro tuzabana iteka urakatsindwa n'uhoraho wari wanshyize kure ariko n'ubundi sha uraje bone sha araturitse tayari darapo ry'abayapani nuko ryamanuwe kumbe ku ruhande igisambo gikuru Chu Liu Xiang Chu Liu Xiang cyangwa se Liu Xiang master nago twemera abagabo kuba bagira hano mu imbaraga zawe uraharu nafashe umwanzuro ariko None se n'imbaraga akazaba intwari namara kuba intwari ukeka ko azagutegereza ntabwo mbizi bujida I don't know bibutsa ko turi kumwe n'ivuriro ubwiza bw'imera binoze limited bakuramo umuntu n'amahoro nyabugogo barakuvura indwara zitandukanye hakoreshejwe ibimera bagane bakuvura uyu munsi roho nziza iture mu mubiri muzima wabahamagara kuri 078 54 Gongsa, ni uweje? Nimero zabo ni 078 9 8 3 5 3 3 2 ubwiza bw'imera binoze limited porampora Nimwivuze roho nziza iture mu mubiri muzima
uyibutse ibyo banyuranye mamutabara banasindana buri kimwe cyose amucikisha arabyibuka uri mwiza mu kwiba nibyiki wibye ikintu gikomeye cyane kukiba nawe nuko nishye tayari umukobwa yamuhaye zambaraga yamuhaye amazi agomba kuvura umusore umusore yamwitangiye ubugira kabiri kose munci yanyu yangije amategeko n'amabwiriza agenga parase yacu ahanishijwe igihano cy'imyaka 20 mu gifungo ubu tuvugana abaye mu volontari kugira ngo yakire igihano gashuti kacu niko kamusimbuye tayari uko amategeko abitegeka nuko uvyo ya mategeko yahanga agomba guhanwa aka niko kamusimbuye imbaraga nazitanda zihaye umusore kamari tuse kuramuha imbaraga azaba intwari ese urakeka azagutegereza cyangwa poram bibutsa ko turi kumwe na Peter OG designer ku nkweto nziza arakwambika neza ukeneye kurangura hamagara kuri 087-8537-37 Peter OG designer akorera downtown muhamagare kandi na delivery irakorwa hafi na Kigali ibintu ni good final Rungunya, ku myambaro myiza mugane off style abambika kura muri nyubako ya chic nimwibaze byinshi ngo kandi urabona off style arahari tayari komu yarakangutse yumva baganira brother Chu n'abakobwa twatangiranye batatu ganyuma nanyu murabyutse gake gake byagenze bite kuki nta kintu ndi guhumurirwa nyuma y'ibyabaye rwose hari zimwe muri sensi zawe zidakora nk'izo guhumurirwa ubu nta kintu wahumurirwa rwose gusa ntacyaho kugira ngo ubure byose wabura guhumurirwa uvuze ngo umukobwa yampaye imbaraga ze yego gerageza urebe yamuhaye imbaraga kubita uragatangaza bamuhaye imbaraga ndacyayira none se kinyu ari he byamubayeho nagahumiramwo yaje kubita baramwataka bamuretse Chu Liu Xiang wasaze yo Uyu niwe wabaye umuyobozi uve mu nzira ari he twari neza uyu ni master wacu master ntiyari yarebye cyanyu yagutabaye aviolating amategeko yacu ubu ari muri gereza ziragwira bagufungiyemo imyaka 20 gereza ni ubusa tayari Chu Liu Xiang uri mu biti yakwangiza wapi ntacyo bitanga urugero urabanye cyane katurore amarembo afitanye connection n'umusozi niwangiza amarembo ku mbaraga umusozi wose urajya hasi munciyanyusohokayo ndabizi ko wanyumva nta n'umwe waguhatiriza kubera iki wabonye umuvolontari kuki witanze icyaba cyose mu myaka 20 azaba fure iriba rikoze muri macuri imyaka 20 nishira ryo bwaryo rizifungura nimba umukunda bya nyabyo uzamutegereze imyaka 20 ni myinshi mw'abantu mu hari ijambo rya nyuma yasize ngo ntuzamutegereze uwo ushaka kuba we ibuka yifuza kubibandira ikuru aha akaba grande fifu
Chu Liu Xiang. You will wait for him. Do you know? I Chief of Thieves. Chu Liu Xiang. Yaramuriye. Uzi kubona umuntu wakwitangiye nawe ukamwitangira kugira ngo muhuze imbaraga ariko bikarangira umwe asigaye wenyine wumva amagambo witonze ese yaje kubibandira kuri gute twatangiye afite imbaraga arimo yiba abakire agafasha abakene akiba bahemutse agasubiza bahemukiwe ati Chu Liu Xiang yakoresheje tianyi neza yiba arangije abicyamamare yaje kwitwa igisambo gikuru kuko yaje kwiba ibintu by'agaciro bihambaye akoresha mysterious water ibivuga yuko yigiye kwitwa cyangwa se benshi baketse ko yigiye kuri Night Emperor ikindi kuko hari abeza batatu babaga bamuri ruhande gusa ariko nubwo abo beza batatu babaga bahari ngo nyine nibavuga beza bumva abakobwa yakundaga kwisangiza wenyine umuvinyo akisangiza akanywa wenyine benshi bavuga yuko ngo ari umuhehesi gusa nta n'umwe wigize umutima we ngo awutsindire abandi bakavuga yuko ngo hari umuntu wamukunze cyane kurusha abandi akanamukumbura cyane kurusha abandi nk'uko nawe yari yifitiye undi yakumburaga ku ruhande rwe wibuke gashiki kacu kari karaguwemo ariko nta kundi uko yakundwaga cyane nawe yari afite undi yakundaga yari ategereje imyaka isaga 20 nta n'umwe wigeze abasha gutsindira umutima we nubwo bavugaga ko ari umuhehesi bimeze bite Chief of Thieves Chu Liu Xiang nari ngiye kuvuga ngo episode isi minsi yarashiraga akaza hakuno muri Shinchi Palace akaza gusura inshuti nubwo byabaga bitoroshye ariko yarazaga baramwishimiye baketse ko imbaraga ashobora kuzikoresha nabi ariko yazikoresheje neza kumba imyaka 20 yagiye iratambuka umuryango wari ifunguye yari yaramutegereje icyo bita urukundo rutavogerwa baje kurya agafoto ntabwo yigize ahemuka yakoze ubutwari afasha abakene arengera ubutabera ndakeka na filime yacu ari ukugenze twarebaga Chief of Thieves Chu Liu Xiang ni naribida great nk'uko bisanzwe aka ni agasobanuye time buri munsi wacu nakagaruka ndabakunda cyane ciao ciao hasta la vista bida great ndamusobanuze ndabakunda we mivuriro ever life nahivurije umwijima mivuriza n'iby'amabanga y'abashakanye bankoraho riraka n'abahanga pe nyuma yo kugira ikibazo cy'imisemburo mike bandangiye ivurira ever life ndarigana baramfasha icyo kibazo kirakemuka nyuma naje kujyana n'umubyeyi wanjye afite ikibazo cya hypertension ubu ngubu n'umuziba nashishikariza abantu bafite ibibazo by'imisemburo bigatuma batabyara bigatuma imihango yabo itaza neza nk'uko bikwiye kuba mwagana ivuriro ever life bakabafasha murakoze cyane ivuriro ever life rikorera Nyabugogo rimaze kuba ubukombe mu Rwanda no hanze yarwo mu kuvura indwara bakoresheje imiti y'ibimera kandi itunganyijwe neza mu buryo bw'ibinini poudre cyangwa liquide hari abadogiteri batandukanye bagufasha kandi cyiza ni uko aho waba uherereye hose ku isi imiti yakugeraho cyane ko bakorana na DHL mu ndwara bavura twavugamo nk'izi myororokere zose kurangiza vuba no kubura ubushake indwara zifata abadamu zose igwingira ry'igitsina indwara nk'umwijima diyabete amara igifu asima abifuza kuva ku biyobyabwenge nabo barabafasha
ku bindi bisobanuro wahamagara cyangwa ukandikira muganga. Eva Life, icyizere cy'ubuzima.